Hari abantu basabwa gukora inyandiko zivuga ku mateka yabo bakirukira kuri murandasi, nibura atari uko bagiye gushaka uburyo bakurikiranyamo ibitekerezo, ahubwo ari uko bagiye gushaka inyandiko zashyizweho n'abandi ngo bazandukure ntacyo bahinduye kandi badahuje amateka. Mu buryo butaziguye, murandasi igenda igabanya ubushobozi bwo gutekereza ku bayikoresha, kuko yafashwe nk'umubyeyi utanga atiganyira ku cyo asabwe cyose. Iyi si ihora ihinduka n'ibiyiriho bihora bihinduka, ariko ubuzima bw'umuntu udatekereza kure ntibuzigera buhirirwa. Dr. Henning Beck ni umuhanga, akaba n'umushakashatsi mu by'ubwonko. Wivanga ubumenyi n'igitekerezo. Murandasi iguha ubumenyi gusa ntiguha igitekerezo, kuko igitekerezo gihwanye n'ubwenge no kumva ibintu kwawe. Sinzi niba bijya bikubaho, gusa benshi bibabaho. Wari wiheze ugatuza ngo witonde utekereze ku gitekerezo, ugatekereza ugategereza, ubwonko bukagutetereza bugatuza bukagutererana. Sinzi niba bikubaho, gusa hari n'igihe uba utitaye ku by'ibitekerezo, ugahita utekereza igitekerezo, ugatekereza icyatumye utagitekereza igihe watekerezaga, bikakuyobera. Niba byose bikubaho, humura, ntabwo urwaye, ni ku bwonko bwacu buteye. Kuva tuvutse kugeza dupfuye, ubuzima bwacu bugendera ku byemezo dufata. Ibi byemezo byose dufata bigenwa n'ibitekerezo tugira ku bintu bidukikije. Ubwonko bwacu ni rwo ruganda rukanibera ububiko bw'ibitekerezo byose tugira mu buzima bwacu, ari nabyo biyoboye isi. Waba urwaye, uri muzima, yewe unasinziriye, ubwonko bwawe buhora buri kugutunganyiriza inzira zawe. Ubwonko bwacu bugizwe n'uturemangingo miliyari 86, aho buri kamwe kaba gafite ibihumbi by'inzira bigahuza n'utundi mu buryo bwo koroshya ihanahana ry'amakuru, bidatandukanye cyane n'uko duhana amakuru kuri murandasi. Bitanagombye ko twongeraho ko byakorewe ubushakashatsi ku bahanzi ndetse n'abandi bagira ingingo batekerezaho, bazi neza uburyo bashatse gutegeka ubwonko kubaha ibitekerezo bubaha ibiciriritse, ariko ubwo bwashaka kubaha ibitekerezo bukabatungura, bukabaha ibitekerezo cyangwa ibihangano byiza kandi by'umwimerere. Nitwa Senga Robert Berarim, twifashishije ubushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya Haifa yo muri Israel mu mwaka wa 2015, ndetse tukanifashisha imbuga za internet zitandukanye nka Kora. Tugiye kuganira inzira bicamo ngo bamwe mu bagira ibitekerezo by'inyamibwa babigereho. Iki kiganiro kitwa Menya Byose, ugikurikira kuri YouTube channel Bera Mirenja. Ikaze. Mu mwaka wa 2015, kaminuza yo muri Israel yitwa Haifa yakoze ubushakashatsi bwo kumenya uko ubwonko bw'umuntu bukora kugira ngo abone igitekerezo cy'inyamibwa. Muri ubu bushakashatsi bari bafite icyuma gisoma mu bwonko bw'umuntu igihe yatekerezaga. Bafataga abantu benshi batandukanye, buri umwe ku giti cye akajya muri icyo cyuma agahabwa amasegonda 30 ngo asubize ikibazo cyamubazaga igitekerezo yumva yazakoraho. Ibitekerezo byahurirwagaho na benshi byafatwaga nk'aho atari umwimerere, nawe igitekerezo cyavuzwe n'umuntu umwe kigafatwa nk'aho ari umwimerere. Mu gusoma mu gice cy'ubwonko gisesengura cy'umuntu wavuze igitekerezo cy'umwimerere, basangaga cyakoze cyane ariko kigahuza n'amategeko agenga icyo gitekerezo. Iki gice cy'ubwonko gisesengura gikora igihe umuntu atari gutekereza, igihe ahugiye mu by'umubiri. Ubushakashatsi bwashumangiye ubudashumangura ko ubwonko butekereza ibitekerezo byahindura ubuzima bwacu igihe tutari gutekereza ku kintu runaka. Kuko ubwonko bwacu tubusaba ibitekerezo bukabitwima, hari amayeri menshi twakoresha ngo tubushuke, bukadutota ibitekerezo tutanatekerezaga. Muri ayo mayeri harimo gutembera, gukora siporo, gusinzira, kwiyuhagira tubyutse, kuganira n'inshuti, ndetse no kujagajaga mu bintu bitandukanye, kuko twabibonye ko ubwonko busesengura igihe tutari gutekereza. Ibitekerezo byose ugira bigira inzego zitandukanye bigenda binonosorwaho neza. Iyo uri muri siporo, kugenda no gutwara ibinyabiziga, ubwonko bukunonosera 23% by'ibitekerezo. Mbere yo kuryama bukunonosera 6.6%, kuganira n'abandi bukanonosora 3.7%. Waba uri wenyine bukwigira kuri 3.9%, naho buri gihe bukwigira kuri 3.2%. Iyo uryamye bukwigira umushingaho 9.2%, wabyuka bukiga kuri 6.6%. Hanyuma wakwiyuhagira, igitekerezo cyawe kigatunganywaho 11.2%.
Ibi byisobanura neza ko iyo umuntu afite igitekerezo runaka nubwo akenshi aba atekereza ko atari kugitekerezaho, ubwo nk'iyo buhaye umutuzo buritanga bukagutunganyiriza igitekerezo. Nk'uko nawe wese ubitekereza, iyo ufite igitekerezo gusa ntujye ugitindaho, uko hagenda hashira igihe ubwonko bugenda bukinonosora neza, nta ruhare wagizemo na mba. Iyo umuntu ahugiye mu byangombwa by'umubiri nko gutembera, gutwara ibinyabiziga, gukora siporo, kuganira n'abandi, gusinzira yewe n'ibindi, ubwo nko buba bubonye agahenge, nuko hanyuma bukitanga bukanonosora ibitekerezo umuntu yahoranye. Iyo umuntu agize igitekerezo, inzira zose zigana ku mwanzuro ziba zivangavanze, aho ziba zigomba kuvangurwa n'ubwonko. Iyo umuntu asinziriye, igice gituma wunguka ibitekerezo kirasinzira, hanyuma igice cy'ubwonko kinonosora ibitekerezo, kigatangira kikanonosora ibitekerezo wagize umunsi wose. Iki gice kiriherera kigashaka inzira zo guhuza ibyo watekereje, kigahitamo ibizima, ibipfuye kikabisiba. Mu buryo bworoshye kumvwa na buri wese, ni uko buryo iyo turi kurota, buryo ubwonko buba buri kunonosora ibitekerezo twiriwemo byose. Iyo ubyutse ukiyuhagira, ukangura igice gitekereza, hanyuma kigahuza n'igice cya ijoro ryose kinonosora, ukumva ugize igitekerezo gifatika ku buryo ubona intangiriro, inzira ndetse n'umwanzuro w'igitekerezo cyawe. Kuko kwiyuhagira mu gitondo bikangura neza igice gitekereza, ku batiyuhagira mu gitondo ntibazigera batekereza neza nk'igihe baba biyuhagiye. Ku banyeshuri bamenyereye iby'ibizamini, bazi neza uburyo kutiyuhagira mu gitondo bitanga amahirwe yo gutsindwa ikizamini ndetse bakanatsindwa n'ibyo bari basanzwe bazi neza ko bazi. Kuko buri wese aba yifuza kugera heza mu buzima, aba nifuza n'ibitekerezo byahindura ubuzima bwe. Ubwo nk'iyo butuje bugutunganyiriza inzira kandi butuzi iyo utabutota, ahubwo uhugiye mu byangombwa by'umubiri. Abahanga mu by'ubumenyi bwo mu mutwe bavuga ko iyo uri gukora ikintu ukumva ubwonko burarushye, jya uhita ukora ibihabanye n'ibyo wari uri gukora, kuko niyo wahatiriza uburyo uba uri gukora ubusa. Urugero batanga ngo nk'iyo uri kwiga ukumva urarushye, byaba byiza ugiye nko gutembera cyangwa se ugakora ibindi bitandukanye n'ibyo wari urimo. Gusa ugomba gutembera udatekereza ibyaguteshaga umutwe, ahubwo wibagize ibyaguteshaga umutwe. Burya ibitekerezo ni inkingi zigena ubuzima bwacu uko buzamera. Ku bw'ibi ibyo utekereje nibyo koko, tugomba gutekereza neza kandi tugatekereza byinshi. Kuko mwebwe muharanira ko tuba beza kurushaho, mbashimiye ko musangiza abandi byabanyuze, hanyuma mukanatanga ibitekerezo kuri nomero 0 7 28 174 44 cyangwa mukandikira Instagram beramirenge. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ugikurikira kuri YouTube channel beramirenge. Nitwa Senga Robert Berarime, mbashimiye umwanya mwaduhaye.